amateka mabi n'ubuzima bushariye abari barahawe ubwoko bw'abatutsi banyuzemo kuva mu myaka y'1959 kugeza kuri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 byasize ibikomere ku mutima no ku mubiri n'igihugu bwacyo kirasenyuka gisigara ku busa yafungiwe gutunga imbunda atarayibonesha amaso ubuzima bushariye Padiri Ubald yanyuzemo no murage yasize Padiri Ubald rugira ngo ga washyinguye kuri uyu wa kabiri n'umwe mu banyarwanda banyuze muri ubwo buzima bushariye ariko aza kubirenga ababarira bamwiciye umuryango w'abantu 86 ndetse arihirira amashuri abana babo Padiri Ubald ni mwene Kabera Jacques na Mukaruhamya Anisia yavukanye n'abana batatu nawe wa kane babiri baracyariho umwe yazize genocide yakorewe abatutsi hamwe na nyina mu gihe asigaye muri umunawe na mushikiwe umuhango wo kumusezera wabaye mu byiciro bitatu harimo icyabereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyabereye I Kigali muri paruwasi ya Regina Pacisi ndetse n'icyo kumusezeraho bwa nyuma cyabereye muri Centre Ibanga ry'amahoro ari naho yashyinguwe kuri uyu wa kabiri werurwe 2021 umuhango wo kumusezera witabiriwe n'umuyobozi w'akarere ka Rusizi Kayumbe Frame wari uhagarariye leta ndetse na Episcopi Gatolika batatu barimo Musenyeri Sinayobye Eduard uherutse kuragizwa diyoseze ya Cyangugu ari nayo Ubald yakoreraga mu murimo hari kandi umushumba wa diyoseze ya Ruhengeri Musenyeri Harorimana Vincent ndetse n'umushumba wa diyoseze ya Gikongoro Musenyeri Hakizimana Celestin niwe nawe warumaze igihe ari umuyobozi wa diyoseze ya Cyangugu mu gihe yaritegereje umwepiskopi usimbura Musenyeri Bimenyimana Jean Damasceni witabye Imana mu myaka ibiri ishize ubuhamya bwatanzwe kuri Ubald bwagarutse ku buzima bwa muranze kuva akiri umwana kugeza hamaze kuba umusaseridoti hibandwa ku bikorwa by'isana mutima no gushishikariza abantu ubumwe n'ubwiyunge bya muranze nyuma ya genocide yakorewe abatutsi mu 1994 murumuna we Rugwiza Ngoga Reverie wavuze mu izina ry'umuryango wa Padiri Ubald akomokamo yashimiye abanyarwanda bose abaje kwifatanya nabo mu kumusezeraho ndetse n'umuryango mugari w'abihaye Imana Ubald yabarizwagamo yavuze ko kubura Ubald ari igihombo gikomeye ku muryango n'igihugu muri rusange ku buryo bitoroshye gusobanura icyo yaravuze ku muryango nyarwanda yagize ati nibyoroshye kubona amagambo yo kuvuga nyuma yo gutakaza umuvandimwe by'umwihariko umuvandimwe nka Padiri Ubald kuri njye yari mukuru wanjye yari umubyeyi yari inshuti nziza akaba n'umujyanama w'ikirenga kubera ubunararibonye yarafite yakomeje agira ati kandi nk'umusaseridoti mwiza nzi neza ko yabaye umubyeyi wa bose inshuti ya bose umujyanama wa bose umutima we wahora gufunguye kuri bose imiryango y'urugo rwe yahora gifunguye kuri bose abato n'abakuru abakomeye n'aboruheje abakire n'abakene Padiri Ubald yavukiye mu muryango w'abakristo ubaha Imana kandi bayikunda ku buryo yakuze bamutoza kuvuga ishapure buri nimugoroba iba ariko byiyongeraga ku buryo nyina yabarizwaga muri Legio Maria mu gihe se yari umuririmbyi muri korali Papa Ubald yaje kwicwa mu 1963 azize amacakubiri yariho aho abatutsi bicwaga bagasenyerwa abandi bakameneshwa Rugwiza Ngoga yavuze ko Padiri Ubald rero yabyirukiye mu mibereho myiza y'icyo gihe kuko se yari umwarimu mu mashuri gusa siko byakomeje kuko se yaje kwicwa mu 1933 Ubald akiri umwana muto w'imyaka 7 yakomeje agira ati ubwo Ubald yasigaranye na nyina nawe wari ukiri muto muzi ko kirabashakaga bakiri bato kuva icyo gihe Ubald yatangiye inzira y'umuruho n'umwana w'imfura ugahindutse umugabo mu rugo aho yafashaga nyina kurera abo bavukana agafatanya ishuri n'imirimo yo mu rugo kenshi ivunanye ariko ari we na nyina na yandi mahitamo bari bafite Rugwiza Ngoga yavuze ko Ubald kuva icyo gihe ari we wahindutse nk'umugabo mu rugo akaba umujyanama wa nyina ndetse uko yakuraga akagenda arushaho kubyitwaramo neza ku rundi ruhande ariko nubwo Padiri Ubald yakuriye mu muruho urwango rushingiye ku macakubiri itotezwa n'ibindi bibazo ibyo byose yarabyihanganiye arabirenga akurana umutima mwiza wuzuye urukundo urugwiro ubusabane n'impuhwe nyinshi kandi kuri bose Padiri Ubald yaje gushinjwa gutunga imbunda mu 1973 nibwo Ubald yari umunyeshuri mu mashuri yisumbuye aho yigaga mu iseminari yo ku Nyundo gusa yaje kuvayo ahunze abanyeshuri biganaga bari bamaze kwishakamo igico cyo kwica bagenzi babo bishingiye ku macakubiri imodoka yacikishije Ubald na bagenzi be yamugejeje ku kibuye Karongi ibavanye igisenyi ku Nyundo ubundi bakomeza n'amaguru bakora urugendo rw'iminsi 3 batarya batanywa bataryama icyo gihe Ubald yari afite imyaka 15 murumuna wati ageze mu rugo icyo gihe nyina yishimiye kumwakira ariko ibihe nabwo byari byoroshye kuko yasanze barahunze inzu zabo barara mu bihuru barahunze ibitero by'abaturanyi babo bashakaga kubica Padiri Ubald na nyina na murumuna we na mushikiwe bahungiye Burundi ni naho yashoboye gukomereza amashuri muri seminari
seminari ya Ngozi ari naho yarangirije amashuri mu 1978. Yaje kugaruka mu Rwanda ashaka gukomereza amashuri mu seminari nkuru ya Nyakibanda ubwo yashakaga kuba padiri. Murumuna we ati icyo gihe yarambwiye ati papa yishwe kubera urwango, twahunze kubera urwango, osubiye mu Rwanda kwigisha urukundo kuko ineza itsindi nabi. Mu 1984 ubwo yari amaze kuba umusaseridoti yabaye padiri muri paruwasi ya Nyamasheke kugeza mu 1994. Yitangiye iyo paruwasi atizigama n'umutima mwiza, ubushake n'imbaraga. Mu 1992 igihe hirya no hino mu Rwanda hatangiraga igeragezwa rya Jenoside yakorewe Abatutsi, nanone urwango rwageze kuri Padiri Ubald, inzu yari yarubakiwe na nyina iratwikwa. Bukeye ajya gutabara, ahageze aravuga ati abakoze ibi ndabababariye. Murumuna we ati nyuma yaho Padiri Ubald yaje gufungwa, bamubeshye ko yatunze imbunda kandi mu buzima busanzwe bwe ntabwo yigeze yiga kurasa. Muri urwo rugendo rwose Padiri Ubald yaje kuba rusumba nzika. Muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 abahigagwa bagera ku 45,000 i Nyamasheke bamuhungiyeho kuva tariki ya 8 Mata kugeza 16 Mata mu 1994. Yari kumwe nabo amarana nabiyo minsi yose bahanganye n'interahamwe zifite intwaro, bo bafite amabuye n'amatafari gusa. Padiri Ubald yaje guhungishirizwa icyangugu, icyo gihe abo bari baje kumuhungiraho basigarana agahinda bazi ko bagiye kwicwa, cyane ko uwarimo abafasha mu rugamba rwo kuhangana n'abo bantu yaragiye. Rugwiza ngo gabavukana yakomeje agira ati Padiri Ubald yababajwe cyane n'ukuntu yitangiye paruwasi ya Nyamasheke atizigama, akabigisha ineza n'urukundo, bikarangira mu 1994 abakristu bishe abakristu bagenzi babo. Avuye muri ubu buzima bikimushegesha cyane cyane ko abasabye imbabazi bakiri imbarwa. Muri Gicurasi mu 1994 Padiri Ubald yabashije guhungira mu Bufaransa anyuze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ageze mu Bufaransa yakiriwe n'inshuti ze zimuha buri kimwe cyose, ariko ntiyanyuzwe yagarutse mu Rwanda kwigisha urukundo n'amahoro. Rugwiza Ngoga yavuze ko mu 1995 aribwo Ubald yamuhamagaye akamubwira ko agiye kugaruka, ariko ngo ageze mu Rwanda kubera ihungabana rikomeye yari agifite byatumye adasubira icyangugu, ahubwo aba muri paruwasi ya Saint-André. Padiri Ubald yaje kugirwa padiri mukuru wa paruwasi Mushaka, ari nabwo yatangiye kumenyekana mu bikorwa byo gusengera abantu bagakira indwara zitandukanye, akaba ari naho yatangirije urugendo rw'isanamitima, ubumwe n'ubwiyunge. Ahagana mu mwaka w'2000 Padiri Ubald yamenyekanye cyane mu bikorwa bya gacaca ya Gikristo yiswe sinodi, akajya asaba abantu kuvugisha ukuri, ari abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, ari abayirokotse n'ababirebaga bose bakavugisha ukuri bw'ibyabaye. Muri paruwasi ya Mushaka kandi niho Padiri Ubald yahise atangirira ibikorwa byo gushishikariza abantu gusaba imbabazi, ari uwakoze Jenoside agasaba imbabazi uwo yayikoreye kandi bakiyunga. Muri paruwasi ya Mushaka yahuje abishe n'abiciwe bagera muri 146 bibumbiye mu matsinda 10. Murumuna wa ati Padiri Ubald yarabahuje mu rugendo rw'isanamitima, gusaba imbabazi no gutanga imbabazi biganisha ku kuruhuka, byatanze umusaruro kandi ingero ni nyinshi. Imushaka umusore w'umusirikare yababariye umugabo wishe se kugeza naho ashakanye n'umukobwa we, Padiri Ubald arabashyingira ndetse anabyara umwana muri batisimu. Yakomeje agira ati Padiri Ubald ibyo yigishaga yarabyemeraga, na ubwe yababariye uwamarije umuryango we wari ugizwe n'abantu 46 barimo nyina umubyara. Imbabazi yamugiriye zaherekejwe n'ibikorwa by'impuhwe birimo kurihira amashuri abana b'uwo mugabo, ndetse umwana umwe w'umukobwa ubu ni dokteri. Mu mwaka 2015 Komisiyo y'Igihugu y'Ubumwe n'Ubwiyunge yahaye Padiri Ubald umudari w'uburinzi w'igihango nk'uwimakaje ibi bikorwa by'isanamitima n'ubumwe n'ubwiyunge. Rugwiza Ngoga ati icyo akora agiye akibona ko ibyo yari amaze gukora bikiri nk'agatonyanga mu nyanja. Padiri Ubald yabonye izuba muri Gashyantare mu 1955, yavukiye mu yahoze ari segiteri ya Rwabidege muri paruwasi ya Mwezi, komini ya Kabengera, prefektura ya Cyangugu. Yagizwe umupadiri mu 1984 ubwo yari afite imyaka 29 y'amavuko. Reka tuvuge uti aruhukire mu mahoro. Iyi ni IBICU TV, njye na Lidiane Mahirwe, kandi subscribe tujye dukomeza kubana.